turashaka kugira ngo tuganire ikintu gikomeye bitewe n'icyo turimo turabona muri iki gihe kiri kubera hano mu Rwanda. Kandi hari icyo nshaka kuvuga kiri hano mu Rwanda kiri kuhabera. Ndongera nyaruke hirya cyane mu Burayi, nyarukiri Vatikani, turongera kwibutsa abantu bari mu madini ko bicaye hejuru ya Gehinomu. Ubu mu gihugu cy'u Rwanda hari kubera amasengesho y'impuzamadini. Tubasabe mwese twubaha Imana kandi duciye bugufi duhaguruke wo kuzigeza no ku bandi kuko nicyo waduhamagariye. Bana natwe komeze kuduha umugisha, komeze kuduha ibyiza. Hano nabonye Pentecost yabaye. Hari na bo kwicara byananiye barahaguruka, abandi ndetse no guhagarara biranga barasimbuka. Dukunze gushyira abantu mu myanya ngo uyu ntasenga atya, uyu ntabatiza atya, uyu tukagenda dushyiraho ibintu byinshi. Waba mu ADEPR, waba mu Libre Methodist, waba mu Anglikani, urayishoboye wowe ntusenga utya, wowe nturirimba utya, wowe ntiwigisha utya, ntabwo iyi mpuzamadini ni ikintu abantu bakwiriye gutekerezaho niba bashaka kujya mu ijuru, kuko Bibiliya ntabwo ibyemera. Icyakoza mu ntego Satani warabyemera. Ese abantu barimo kureba uburyo hari imbaga nyamwinshi igiye kurimbuka kandi irimbukiye mu madini. Ese ubundi ninde uzatugeza mu ijuru? Ni amadini dusengeramo, ni abatuyoboye twita ngo ni abashumba bacu, aribo ba bishopu, ba aposo, ba arikibishopu, ba musenyeri, harimo na ba padiri ndetse na ba karidinari na papa n'abandi. Abo nibo kumva bashobora kuzadufasha kujya mu ijuru. Intego ya Kiliziya Gatolika tumaze igihe tuyivuga ko kuva ku bwa Martin Luther ubwo yasaga nkaho yigumuye kuri Kiliziya Gatolika mu 1517 aribwo yagaragaje ubuyobe bwa Kiliziya Gatolika, akandika za ngingo 97. Ndashaka kuvuga bamwe mu barimo, ariko manje kwerekana ikibazo cy'idini Kiliziya Gatolika, kuko intego y'abajesuiti nuko abantu bose bavuye mu Kiliziya Gatolika bagomba kugaruka ikababera umubyeyi. Mu itangazo dusomye ryavuye ku gihe.com mu kiganiro yagiranye n'ibiro ntaramakuru by'Abanyamerika, umushumba wa Kiliziya Gatolika ku isi Papa Francis yavuze ko kuba ubana n'uwo muhuje igitsina atari icyaha. Umukuru wa Kiliziya Gatolika ayo mategeko yayise arenganya, avuga ko Imana ikunda abana bayo bose uko bari. Papa Francis kandi yahamagariye abasenyeri bo muri Gatolika bashyigikiye ayo mategeko kwakira bene abo bantu mu rusengero. Umushumba mukuru wa Kiliziya Gatolika Papa Francis yemeje ubutinganyi. Umuyobozi mukuru wa Anglikani ku rwego rw'isi yemeje ubutinganyi. Amadini menshi amaze kubyemera mu bihugu by'Uburayi nka za Norway na za Sweden n'ahandi bino bihugu by'Uburayi. Itegeko hamwe na hamwe ryamaze gusohoka cyane. Ejo nabuze mvugana n'umuntu utuye muri Norway, avuga yuko itegeko ryasohotse rivuga yuko amadini yose agomba kwemera gushyingira abaryamanye bahuje ibitsina, kandi ko amadini yose atazabyemera azafungwa agahagarara. Ntabwo rero bashobora kubura kutabyemera. Kubera iki? Kubera ko niho hari imbehe ibagaburira. Ndagira ngo rero munkurikire mwumve icyo ngiye kuvuga gikomeye ahangaha. Mwumvishe ko ubu bari mu masengesho, harimo uyu Karidinali Kambanda n'abantu be bose, abayobozi bose, abasenyeri bose, abapadiri bose bari muri ayo masengesho. Harimo umushumba mukuru wa Anglikani mu Rwanda, harimo representant ega Bishop Ezayi wa ADEPR, harimo amakorali menshi yo muri ADEPR, harimo na Jehova Yire yagiye kuririmba. None bene data, niba Kiliziya Gatolika umuyobozi wayo mukuru asabye neza yuko akerekana ko abantu barwanya itegeko ry'ubutinganyi ariba, akavuga yuko abatinganyi n'abari abana b'Imana kandi bagomba gukora ibyo bashaka, agasaba abasenyeri bose ku rwego rw'isi ko bagomba kwakira abatinganyi mu nsengero, umuyobozi mukuru wa Anglikani ku rwego rw'isi nawe akaba yarabyemeje. Ubwo bivuye ngo n'uwo mu Rwanda nawe ntabwo agomba guteshuka ku cyo uwo ku
rwego rw'isi yavuze, ubutinganyi nabo barabwemera. None ngo bahuje amasengesho n'andi matorero ya gikristo. Ushobora kumbwira amasengesho bari gusenga n'Imana bari gusenga iyo ariyo? Babandi Imana yaretse bakaba barushijeho kwinjira no kwijandika mu butinganyi. Niba ndi madini ya gikristo yifatanyije nabo ngo barimo barasenga, ndagira ngo mumbwire Imana barimo barasenga iyo ariyo. Tubonye ko Imana yarimbuye Sodoma n'i Gomora ibahoye ikintu cyitwa ubutinganyi, kizagatulika irabyemera, Anglikani irabyemera. None ubwo Imana bari basenga ni Imana umuremyi w'ijuru n'isi, kandi ahubwo irwanya ibyo. None se abagiye kwifatanya nabo mu masengesho ubwo bari gusenga ihe Mana? Kandi yagiye kubaho ubuyobe bwinshi ku buryo abakristo bose bari mu madini bagiye kwihuriza hamwe n'amadini ya gipagani akora iby'imihango y'imyuka mibi. Ubu noneho ngiye kubaha message kugira ngo mwirukanke muve muri iyo myumvire n'imyizerere y'amadini mwicaye, muve mu mwiruke niba mushaka gukiza ubugingo bwanyu. Imana iravuze ni muhunge muve muri Babuloni, mwe gufatanya n'ibyaha byaho mudahabwa ku bihano byaho. Azaba afite ingororano yo guhema buri wese, guhana n'imirimo yakoreye hano ku isi. Nawe nshuti yanjye aza kwanika ikamba. Reka twongere tugusuhuze kandi tukwifuriza amahoro y'Imana. Nshuti mukundwa wowe ubana natwe ugakurikira ibiganiro bitambuka kuri AYALONI TV, shakiro ry'ubutumwa bwiza bw'Imana. Turakwifuriza amahoro y'Imana, turakwifuriza guhirwa. Turasuhuza abanyarwanda mwese muri mu gihugu cy'u Rwanda mu mpande nke zacyo ndetse n'umujyi wa Kigali. Turasuhuza abantu mwese muri mu karere kacu k'ibiyaga bigari, hano muri South Africa, namwe mugubwe neza cyane. Turasuhuza abandi mwese muri mu bihugu bitandukanye muri Afrika. Ntabwo twabirondora kuko ni byinshi kandi turabona benshi batuvugisha baciye inbox. Rero mukomeze guhirwa muri byose. Twongeye gusuhuza kandi diaspora mwese muri mu bihugu by'Uburayi, ndetse n'abari muri USA, n'abari muri Asia ndetse no muri Australia. Mwese mugubwe neza. Turasaba Imana kugira ngo ikomeze gufasha buri muntu wese, kuko igihe tugezemo, igihe dusohoyemo ni igihe gikomeye. Reka twongere tubwira abadukurikiye ngo iki gihe turimo ni igihe gikomeye, bisaba ko umuntu wese yita ku bugingo bwe, akita ku kuba maso cyane, kubera ko ibyahanuwe biri gusohorana umuvuduko kandi itorero rya Kristo ririmo riritegura. Ndongera mbwira abantu ngo igihe turimo nuko kigaragaza ko isi iri kuramukwa, kubera ko hari byinshi tubona. Ni nayo mpamvu uyu munsi mbazaniye inkuru idasanzwe, kandi tugiye kuganiraho ku bantu mwese nk'itorero muri rusange, ndetse no ku bandi muri mu madini atandukanye ya gikristo. Tureke wenda ayatari gikristo kuko arahari, ahubwo ndavuga bari mu madini ya gikristo. Hanyuma turebe ese ibyo tuvuga ntabwo ari ukuri. Ese abantu barimo kureba uburyo hari imbaga nyamwinshi igiye kurimbuka kandi irimbukiye mu madini. Ninde dukwiriye kwizera mu isi atari Yesu Kristo? Ese ubundi ninde uzatugeza mu ijuru? Ni amadini dusengeramo, ni abatuyoboye twita ngo ni abashumba bacu, aribo ba bishopu, ba aposo, ba arikibishopu, ba musenyeri, harimo na ba padiri ndetse na ba karidinali na papa n'abandi. Abo nibo kumva bashobora kuzadufasha kujya mu ijuru. Turashaka kugira ngo tuganire ikintu gikomeye bitewe n'icyo turimo turabona muri iki gihe kiri kubera hano mu Rwanda. Kandi ntabwo ndi bujye kure cyane, hari icyo nshaka kuvuga kiri hano mu Rwanda kiri kuhabera ubu. Ndetse ndongera nyaruke hirya cyane mu Burayi, nyarukiri Vatikani, mvuge gatoya ku witwa ko ari umukuru uhagarariye Kiliziya Gatolika ku isi, ari we uvuga ko ahagarariye Imana cyangwa se ahagaze mu cyimbo cya Yesu. Ibyo yavuze n'ibyo yemeje tubikompare n'icyo Bibiliya ivuga, turebe niba abantu bakwiye gukomeza kwiringira amadini. Reka dusenge Imana kugira ngo ibane natwe muri kiganiro, hanyuma ikiyobore abantu. Imana idufashe kugira ngo babashe kumva neza ibi bintu tugiye kuvuga, kuko ibintu bigeze iwandabaga, kandi bakunda kuvuga ngo amatwari mu rupfu ntajya yumva ihoni. Abatoranijwe ubugingo buhoraho bazabubona, ariko
Bibiliya ivuga yuko Yesu yashyize inzira ebyiri imbere yacu, hari inzira y'ubugingo n'inzira yo kurimbuka, kandi izo nzira zahoze muri Edeni harimo igiti cy'ubugingo ndetse harimo n'igiti cy'ubwenge bumenyesha icyiza n'ikibi cyari kiri mu rupfu. Izo ni inzira ebyiri zahereye muri Edeni, n'ubu zirahari. Hari inzira y'urupfu ariyo nzira yo kurimbuka, hakaba n'inzira y'ubugingo ariyo Kristo. Inzira y'urupfu ni Satani, hanyuma inzira y'ubugingo ni Kristo Yesu. Ubwo rero turashaka kugira ngo turebe amahitamo y'abantu bakurikije ubutumwa bwiza tuvuga. Bene data, turinginga kugira ngo buri muntu wese agerageze kutwumva. Niba koko wifuza kuzabona Yesu, cyangwa niba wifuza kuba mu buzima buyoborwa n'ijambo ry'Imana, turakwinginze ngo ugerageze kutwumva, wumve message turi gutanga, kuko turi kuri misiyo ya Yesu. Twatumwe n'Imana kugira ngo turusheho kwereka abantu aho bicaye n'aho biringiye ko bicaye hejuru ya gihenomu, ariho bagiye kurimbukira. Reka dusengerere Imana igufashe nanjye mfashe kugira ngo tubashe kumva icyo Umwuka agiye kuvugana natwe. Mana, turagushimiye kubw'uyu mwanya mwiza duhaye, tuguhaye ikaze na karibu kugira ngo uzusobanure ibigiye kuvugirwa ahangaha, kandi amatwi yose agiye kubyumva nonaha n'ayazabyumva mu gihe kizakurikiraho, buri wese azabashe kumva icyo wavuze, kugira ngo abantu babashe kumenya uko bitwara. Urakoze Yesu, turagushimiye, habwe ikuzo n'icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo, amen. Mbere yuko dukomeza ikiganiro kugira ngo tuganire tubashe kumenya ibintu turimo niba ari ukuri, turongera kwibutsa abantu iki gitabo cyitwa Kuri nahishwe. Ni igitabo kubiyemo inyigisho za eschatology, inyigisho zirebana n'ibihe by'imperuka, inyigisho zirebana n'ubuyobe mu madini, inyigisho zirebana n'inyigisho z'abigisha b'ibinyoma, imikoro ya Antikristo mu madini, muri politike, ndetse no muri iyi miryango ikomeye iri hano muri iyi si ikorera mu ibanga. Ibi byose twarabisobanuye muri iki gitabo Ukuri nahishwe. Kigizwe n'ingingo 12 zirebana niyo nyigisho ya eschatology, hanyuma kikaba kigizwe na page 108. Ni igitabo gikuyemo ingingo 12. Harimo ingingo yo kugaruka kwa Yesu, ariko kuzamurwa ku itorero, ingingo y'imikoro ya Antikristo mu bihe bitatu, igihe yakozemo n'igihe ari gukoramo n'igihe azakoramo. Ingingo ya gatatu ni ugupimirwa imirimo ku itorero. Ingingo ya kane ni ubukwe bw'umwana w'intama, intangiriro y'ubukwe bw'umwana w'intama. Ingingo ya gatanu ni iby'intambara ya Magedoni, byose muri iki gitabo. Ingingo ya gatandatu ivuga ku by'ingoma y'imyaka 1000. Ingingo ya karindwi ikavuga ku by'intambara ya Gogi na Magogi. Ingingo ya 8 ikavuga ku kuzamurwa ku itorero rijya kumurikirwa Imana Data twese mu ijuru nyuma y'imyaka 1000 rizaba rimaze mu isi. Hanyuma ingingo ya 9 ni umuzuko wa kabiri w'abanyabyaha ndetse n'urubanza kuri abo bose. Itorero akaba ari ryo rizabacira urubanza riri kumwe na Yesu. Hanyuma ingingo ya 10 ni ukwinjizwa mu murwa wera Yerusalemu nshya, yahindi Yesu agiye kudutegurira. Ingingo ya 11 ni igitaramo gikomeye cy'akataraboneka kizabera muri uwo murwa Yerusalemu nshya, kizaba kirimo korali zigeze kuri 4. Izo twarazivuze korali zaba zirimo. Harimo korali y'abamarayika twagaragaje indirimbo izaririmba kuko Bibiliya yigaragaza. Harimo korali y'Abisiraheli, mu yandi magambo ni Abisiraheli muri rusange, nabo bafite indirimbo yabo bazaririmba uko banesheje iyi si nuko bacunguwe. Hanyuma hakabamo korali y'abanyamahanga, twagaragaje korali y'abanyamahanga indirimbo izaririmba igaragara mu gitabo cy'ibyahishuwe. Hakazamo na korali aribo Yesu n'Imana Data twese n'Umwuka wera, naho Bibiliya twagaragaje indirimbo bazaririmba. Rero ibi byose bikuye muri iki gitabo. Hanyuma ingingo ya 12 twasobanuye ibyo kumanurwa k'umurwa wera Yerusalemu nshya, nkuko tubisanga mu byahishuriwe Yohana igice cya 21 kuva ku murongo wa 1 kugeza ku murongo wa 18. Aho rero twasobanuraga ibyo byose ni inyigisho zitwa eschatology, inyigisho z'ibihe by'iminsi y'imperuka. Niba ushaka kumenya ubuyobe bw'amadini, ukamenya iki kintu cy'impuzamadini, ukamenya inyigisho z'ibinyoma ziriho, ukamenya iherezo ry'itoro n'iherezo ry'isi, ukamenya iby'izi ntambara ebyiri hari Magedoni na Gogi na Magogi, buri gitabo Kuri nahishwe.
uzakimenyamo byinshi bizatuma utaba mu buyobe. Imana iguhumisha cyane, kirahari, abantu bari kukigura hirya no hino ku isi. Mu Rwanda barakigura, mu bihugu bya Afurika barakigura, mu Burayi duhora tucyohereza, muri Amerika turacyohereza. Mbega hari hose uri urakigura kikakugeraho, upfa kuba ubifitemo ubushake. Tugaruke rero, tugiye kuganira ku kintu gikomeye kiri kubera mu Rwanda. Nshuti bakundwa, bakunzi urugendo rujya mu ijuru cyangwa se bakunzi b'umusaraba, namwe abandi mwese mwumva iyo nkuru gusa, turashaka kugira ngo dusobanurire abantu bamenye ko amadini ari igikoresho Satani yashyize mu isi. Uko iminsi igenda yicuma, ariko amadini ari kurushaho kugenda amanuka ajya Gehenomu. Kandi iyo tuvuze amadini cyane turavuga amadini ya Gikristo, kuko ya gipagani yo n'ubundi nta gipagani. Idini ya Isilamu yo ntabwo wayivuga ko n'ubundi nibizera Yesu, kuko twe dushaka kugaragaza inzira y'ukuri ya nyayo, nubwo Korani nayo ibivuga ariko abayisilamu bakabyirengagiza. Bari abone tubatindeho n'andi madini yose gipagani ari ayo mu bihugu by'uburasirazuba, nk'ababudiste cyangwa se abahindu n'abandi. Ntabwo ari byo dushaka kuvuga amadini ya Gikristo, uburyo ari ikinyabiziga nk'uko Pastor Musese yabivuga, cyihutisha abantu kibajyana ikuzimu. Turongera kwibutsa abantu bari mu madini ko bicaye hejuru ya Gehenomu. Hari ikintu kiri kubera rero i Kigali. Icyo kintu ni ikihe? Mbere y'uko nyivuga, ndashaka kubanza gusoma ijambo ry'Imana kugira ngo buri wese agendane natwe, kuko ijambo ry'Imana ryo ryonyine rigiye kutwereka ukuri. Niba ushaka ukuri, umva icyo ijambo ry'Imana rivuga. Dusoma mu rwandiko rwanditswe na Petero, urwandiko rwa kabiri Petero yanditse, ibice 2, umurongo wa 4 tugeze ku murongo wa 10. Nubwo nshaka kuva ku murongo wa 4 kugeza ku murongo wa 8, ariko ndageza ku murongo wa 10 nibyo byiza. Iyo usomye ibintu birebire nibwo abantu bumva. Haravuze ngo, kuko ubwo Imana itababariye abamarayika bakoze icyaha, ahubwo ikabajugunya mu mworera, ikababohesha iminyururu y'umwijima ngo barindirwe gucirwaho iteka. Kandi ubwo itababariye isi ya kera, ahubwo ikarokorana Nowa umubwiriza wo gukiranuka n'abandi 7 gusa, ubwo yatezaga isi y'abatubaha Imana umwuzure. Kandi ubwo yaciriyeho iteka imidugudu y'i Sodomu n'i Gomora yitwitse, ikayigira ivu, ikayishyiraho kuba akabarore k'abagenda batubaha Imana, ikarokora Loti umukiranutsi wagiriraga agahinda kenshi ingeso z'isoni nke z'abanyabyaha. Kuko uwo mukiranutsi ubwo yabaga muri bo, yibabarizaga umutima we ukiranuka iminsi yose imirimo yabo y'ubugome yarebaga akumva. Umwami Imana izi gukiza abayubaha, ibibagerageza no kurindira abakiranirwa kugeza ku munsi w'amateka ngo bahanwe, ariko cyane cyane abagenda bakurikiza kamere, bamazwe no kurarikira ibyonona, bagasuzugura gutegekwa. Ndashaka kuvuga kuri ibi bintu bitatu, shingiye ku bintu biri kubera mu Rwanda ubu, kandi ni ibintu bigomba kumara iminsi 3. Nkagaruka no ku muyobozi mukuru wa Kiliziya Gatolika ku rwego rw'isi, ariwe witwa Papa. Uyu munsi ariho Papa Francis. Uwo nguwo turabizi ko ari uyoboye Gatolika cyangwa se Kiliziya Gatolika. Ku bintu biri gucicikana ku mbuga nkoranyambaga, byo yavuze mu nama aherutse kugirana na kimwe mu bitangazamakuru muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Bene data bari hirya no hino mu bihugu bitandukanye ku migabane igize isi, turashaka kubabwira yuko mukwiriye gushingura akarenge, mugashingura akarenge muri ayo madini mwicayemo. Turacyarangurura. Bibiri tubwiye ko Loti yahoraga yibabariza umutima kubera ibibi yabonaga bikorerwa Sodomu n'i Gomora. Hano tubonyemo ibintu 3 byahindutse akabarore, kubera ko abo byabayeho batigeze bubaha Imana. Imana ibagira akabarore.
batubwiye abamarayika batubashye Imana bajugunywe mu mworera bakaboheshwa iminyururu y'umwijima. Abo bamarayika ni abahe? Iyo dusomye mu Byahishuwe igice cya 12 umurongo wa 4, umurizo wacyo ukura 1/3 cy'inyeri zo mu ijuru uzijugunya mu isi. Izo nyeri zivugwa ni zihe? Hanyuma umurizo w'icyo kintu ni igiki? Iyo usomye umurongo wa 9 w'icyo gice cya 12 cy'Ibyahishuwe haravuga ngo cya kiyoka kinini kiracibwa, ari cya nzoka kera, ariyo mwanzi na Satani, nuko kijugunywa mu isi, abamarayika bacyo bajugunyanwa nacyo. Ni ukuvuga ngo ziriya nyenyeri zivuzwe zamanuwe n'umurizo w'icyo kiyoka nibo bamarayika Imana yajugunye, kuko bari bamaze kwigomeka ku Mana. Kuko Imana n'ahantu igihurira n'ikibi, kandi idashaka ushaka kuyigomekaho no kwishyira mu cyimbo cyayo. Icyo cyatumye Satani yirukanwa mu ijuru, kuko bitubwira ko yagize ubwibone bwo gushaka kuba nk'Imana. Tubisoma mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya 12:12, aho Yesaya yavuze ngo wa nyenyeri yo mu ruturuturu, mwana w'umuseke kuvuye mu ijuru kagwa, uwaneshaga amahanga ko baguciye bakakugeza ku butaka, waribwira guti nzazamuka nkuzi intebe yanjye y'ubwami isumba inyenyeri z'Imana, uti kandi nzicara ku musozi w'iteraniro ku mpera y'ikasikazi. Icya gatatu, uti kandi nzazamuka ndege y'ibicu bigarukira, nzaba nk'isumba byose. Ariko Yesaya aravuga ngo nuko rero uzamanuka ikuzimu ugere ku ndiba ya rwa rwobo. Satani cyatumye yirukanwa mu ijuru nuko yashatse kuba nk'Imana. Yaravuze ngo nzazamuka ndege y'ibicu bigarukira, mbe nk'isumba byose. Kandi ngomba gusoma inyenyeri z'Imana. Inyenyeri z'Imana zivugwa n'abamarayika. N'ubundi Satani Imana yaramugize umunyacyubahiro ku buryo arutaga abamarayika, ariko ubwibone buramufata, yumva hari urwego ariho narwo ntirumunyuze. Ukibaza ukundi yagomba gusoma abamarayika kurenza uko Imana yamugize. Ni ukuhe? Ubwo ni ugushaka kuba nk'Imana. Ezekiyeli 28:11-17 muzahasome, ntabwo ari byo ashaka kuvuga cyane, ahubwo turashaka kwerekana uburyo Petero avuze ko Imana ntiyababariye abamarayika bayigometseho, ahubwo yabajugunye mu mworera ibabohesha iminyururu y'umwijima kuko batayumviye. Hanyuma yongera kugaragaza ko Imana itababariye ngo abo mu gihe cya Nowa cyangwa se abo mu isi ya Nowa, ngo ahubwo yabaciriyeho iteka, barengwa n'amazi bararimbuka ko batumviye Imana. Yongera kugaragaza ko hari abandi barimbutse b'Isodomu n'Igomora. Aha ndahagaruka cyane, aravuga ngo ubwo itababariye ab'Isodomu n'Igomora imidugudu 2, kubera ko hari umukiranutsi witwa Loti ngo wahoraga yibabariza umutima bitewe n'ibibi byaberaga aho hantu. Bene data, bitubabwira uko Loti yari ameze ko natwe tumeze. Duhorana umutima ubabaye n'agahinda, rimwe na rimwe tukababazwa n'uko abantu turi kubereka ukuri n'umucyo ariko ntibabyumve. Ndagaruka kubirebana n'Isodomu n'Igomora, ariko reka njye ku nkuru nashakaga ko tuvugaho. Ubu mu gihugu cy'u Rwanda hari kubera amasengesho y'impuzamadini. Ndaza kubereka aka video namwe mwirebere. Ni aka video gatoya, ndaza kubereka video murebe. Iyi mpuzamadini ni ikintu abantu bakwiriye gutekerezaho niba bashaka kujya mu ijuru, kuko Bibiliya ntabwo ibyemera. Icyakoza mu ntego Satani warabyemera. Murabizi ko haherutse Papa Francis aherutse gutaha icyicaro gikuru cyashinzwe cy'idini rimwe ku isi, nkuko twabibonye ko icyo cyicaro gikuru cyari gihagarariwe n'abakristo. Ubwo Papa yari ari mu cyumba cy'abakristo n'abayisilamu ndetse n'abahindu. Abahindu bahagarariye amadini yose ya gipagani. Papa ariwo umuyobozi mukuru wa Kiliziya Gatolika ku rwego rw'isi, ahagarariye amadini yose ya gikristo, kuko Bibiliya igaragaza ko Kiliziya Gatolika ari we nyina w'ayo madini yose. Amadini ya gikristo yose akomoka kuri Kiliziya Gatolika.
hanyuma isilamu yo ni ibisanzwe kuko ni idini ryayo ry'umwihariko riri hano mu isi. Icyo cyicaro cy'idini rimwe baragitashye kirahari, n'inyubako zacyo zimwe na zimwe twarazerekanye ziteye nk'inzoka ya kobra. Intego ya Kiliziya Gatolika tumaze igihe tuyivuga ko kuva ku bwa Martin Luther ubwo yasaga nkaho yigumuye kuri Kiliziya Gatolika mu 1517 aribwo yagaragaje ubuyobe bwa Kiliziya Gatolika, akandika za ngingo 90 n'umva na 7, agatangiza ubuhakanyi hagati ye n'imyizerere yari yizeye ya Bibiliya, ihakana imyizerere ya gipagani ya Kiliziya Gatolika ishingiye ku myuka mibi. Nibwo yatangije itorero ry'abaluteriyeni. Abaluteriyeni rero ni nabo baje kuvamo abitwa ngo abaprotestani. Ubuporoso bisobanura ubuhakanyi. Ntabwo nishaka kuvuga cyane, abo nshaka kubereka ko kuva ibi bintu byabaho Kiliziya nayo yize imitwe myinshi kuko yararwanye cyane. Gatolika bararwanyije cyane kugira ngo abantu bongere bagaruke bahinduka abakatolike cyangwa bagaruke mu myizerere ya Kiliziya Gatolika. Biranga, baratwitswe, barabambwe, barishwe urupfu n'agashinyaguro, biranga, kugeza ubwo havutse uyu muryango witwa uw'abajesuiti. Abajesuiti rero mu ntego baje bafite ni ukugira ngo bongere bagarure abantu bose basohotse batwawe n'inyigisho za Luteri ngo bagaruke muri Kiliziya Gatolika. Abajesuiti twarabavuzeho uburyo bari mu nzego zose kandi nabo barabyivugira kuko bari mu nzego zose, muri filozofi barimo, mu iyobokamana barimo, muri politike barimo, mu birebana n'ubucuruzi barimo, mu bwa agronome barimo, mu by'ubuveterineri barimo, mbega ahantu hose barimo. Gukomeretsa kubyumva umukuru uhagarariye abajesuiti bo mu Rwanda ni Burundi yarabisobanuye ko aho hose bahari, ariko anagaragaza ko intego ngari kugira ngo bageze Yesu ahantu hose, ariko ni ikinyoma. Ahubwo intego yabo ni ukugira ngo abantu bose bongere bagaruke ku myizerere ya gipagani yo muri Kiliziya Gatolika. Kiliziya Gatolika ifite ubuyobe bwinshi tutavuga ngo tuzaburangize kuko Bibiliya igaragaza ishusho yabo. Ubuyobe bwa mbere ni ukutarongora. Ni ukuvuga ngo bo bashyizeho gahunda yo kudashaka, kandi Pawulo yavuze yuko iba ari ubuyobe. Iyo dusomye mu rwandiko Pawulo yandikiye Timoteyo, urwandiko rwa mbere igice cya 4, dushaka duhere ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 4, haravuga ngo ariko umwuka avuga yeruye ati mu bihe bizaza bamwe bazagwa bave mu byizerwa bite ku myuka iyobya n'inyigisho z'abadayimoni, bayobejwe n'uburyarya bw'abigisha b'abanyabinyoma bafite inkovu z'ibyaha mu mitima yabo nk'iz'ubushye, babuza kurongorana. Umva iyo myuka y'ubuyobe ngizaba barimo. Icyo izabakoresha cya mbere ngo bazaba babuza kurongorana. Icya kabiri, baziririza ibyo kurya Imana yaremye kugira ngo abizera bakamenya ukuri babirye bashima. Icya gatatu, hanyuma akavuga ngo kuko iby'Imana yaremye byose ari byiza, ntiharimo icyo gutabwa icyo yakiranywe ishimwe kuko cyezwa n'ijambo ry'Imana no gusenga. Mu buyobe muri iyi myuka izaduka mu minsi y'imperuka, ubuyobe bwa mbere ngo nuko izabibuza abantu kurongorana. Imana yaremye umugabo ibona ko adakwiye kuba wenyine, imuremera n'umufasha. Rero Kiliziya Gatolika murabizi ko nta muntu n'umwe uhawe ubusaserdoti wemerewe gushaka, cyangwa se wamaze kuba umusaserdoti muri Kiliziya Gatolika wemerewe gushaka. Biri mu buyobe rero batweretse aha ngaha. None ubu buyobe bafite bwabasubikiye mu kumva ko bagomba noneho kubana n'abatinganyi. Mu itangazo dusomye riri mu gucecekana kuri social media, ngira ngo abantu benshi barimo bararisoma, ryavuye ku gihe.com. Reka mvuge gatoya namwe mwikorere research, musome murebe ibintu bihari. Bene data, ndashaka kugaruka kuri iki kintu cyitwa ubumwe bw'amadini, nubwo babyita ngo ubumwe bw'amatorero.
ngaya masengesho y'ubumwe bw'amatorero ari kubera mu Rwanda i Kigali ahitwa Sainte Famille. Ndashaka kuvuga bamwe mu barimo, ariko manje kwerekana ikibazo cy'idini kiza Gatolika, kuko intego y'abajesuiti nuko abantu bose bavuye mu kiza Gatolika bagomba kugaruka ikababera umubyeyi, bagomba kugaruka muri bimwe na bimwe. Bandi magambo bashobora kuguma mu ntuza mu nsengero zabo bubatse muri ariya mazu yabo bita insengero, ariko bakagira imyumvire, imyizerere ihwanye n'iya Kiliziya Gatolika. Kandi bamwe bitwa ba ADEPR, abandi bitwa Bangirikani, abandi bitwa Ababatista, abandi bitwa AYALONI, abandi bitwa bega, bakaba bari mu ntuza yabo muri ya mazu yabo bubatse tw'isengero, ariko imyumvire yose bakaba bayoborwa na Kiliziya Gatolika. Umva kuntu iri tangazo rivuga. Ese ni itangazo? Ntabwo ari itangazo, ahubwo ni ibintu nyine byabayeho. Mu kiganiro yagiranye n'ibiro ntaramakuru by'Abanyamerika, umushumba wa Kiliziya Gatolika ku isi Papa Francis yavuze ko kuba ubana n'uwo muhuje igitsina atari icyaha. Umukuru wa Kiliziya Gatolika ayo mategeko yayise arenganya cyangwa se arenganya, avuga ko Imana ikunda abana bayo bose uko bari. Papa Francis kandi yahamagariye abasenyeri bo muri Gatolika bashyigikiye ayo mategeko kwakira bene abo bantu mu rusengero. Ibisi ubwa mbere twarabivuze, Papa wa Kiliziya Gatolika yemeje ubutinganyi kera, niwe muntu wa mbere wabanje kubwemeza ubwo itegeko ryasokaga mu gihe cy'uyu Perezida Obama. Muzi ko umushumba mukuru wa Anglikani ku rwego rw'isi yemeye ubutinganyi. Murabizi ko hari abagabo babiri bitwa ngo ni abapasiteri, ariko nge si mbita abapasiteri, bira ni ibirura, ni ibigome byaje kugira ngo bifate intama bizijyane kurimbuka. Baherutse gusezerana na South Africa. Umwe yari uwo hano muri Kenya, undi ari uwa South Africa. Murabizi ko bakoze ubukwe, akanako nzakabereka. Bakoze ubukwe bukomeye, abakristo barabutaha. Ariko kibaza, abo ni abakristo nabo? Oya, ni abayoboke babo bagome bajyana abantu kurimbuka, ariko si abakristo. Kuko abakristo bayoborwa n'ijambo rya Kristo. Mu gihe abantu batayoborwa n'ijambo rya Kristo bakayoborwa n'ababayoboye, abo ntabwo ari abakristo. Abo bakoze ubukwe turabibona, kuko Anglikani ku rwego rw'isi yarabyemeje yuko ubutinganyi ntacyo butwaye. None Papa Francis mu kiganiro yagiranye n'iki gitangazamakuru cyo muri Amerika aravuga ati ahubwo abantu barwanya iri tegeko ni abagome. Asaba abasenyeri bose kwakira abo bantu mu nsengero. Bene data, ndashaka kugira ngo mbereke ubu bumwe icyo buhatsi. Abari muri aya madini turabwira abantu ngo bene data nimwumve icyo gukora mu kimenyi. Turasoza tubereka icyo Bibiliya ibwira aba bantu bose bari mu madini ya Gikristo kandi bumva bashaka kuzabona ubugingo buhoraho. Abatabishaka bo baje gushaka ibyubahiro, baje kugira ngo bamenyekane, baje kugira ngo bagire sosiyete y'abantu babana. Bamwe bati ngewe nipfa bazanshyingure, abandi ati nipfusha bagiye baza kunshingurira, abandi ati ngewe nzashyingirwe, abandi ati basi ngewe nzajya Ukaristiya, abandi ati ngewe njya ku igaburo ryera, abandi ati basi nzabatiza abana banjye. Bega abo bakurikiye ibyo batakurikiye Yesu Kristo, bo ntabwo tubabwira ngo babyumve. Ariko abari muri aya madini, mwebwe mufite inyota yo kumenya Yesu neza, turababwira ngo nimukuremo akarenge kanyu, mukuremo akarenge muri ayo madini. Amadini yariyo yose mukuremo akarenge. Dusomye Bibiliya itwereka ko imidugudu ibiri Imana yaciriyeho iteka, Isodomu n'Igomora, yabahoye ikintu cyitwa ubutinganyi. Ndagira ngo ahantu muhumve neza, mumbabarire muhumve. Ni ukuvuga ngo Loti, kuko tubona ko amaze gutandukana na Aburahamu akajya i Kanani, Loti agasigara Isodomu n'Igomora, cyangwa se agasigara Isodomu. Iyi midugudu ibiri yaje kugira umurengwe.
ngo haba ubusambanyi ndengakamere kugeza ubwo umwana yagiraga imyaka 5 w'umuhungu azi ibirebana n'imibonano mpuzabitsina. Agakobwa buriya ko kaba kanarenze ku gitsina gore cyane, ibi bintu babyumva vuba cyane kurenza abahungu. Mu abana b'imyaka 3, 5 barasambanaga. Loti rero ngo atangira kubabaza umutima we kubera ibintu atangiye kubona twakwita ishyano biri kubera Sodomu. Atangira gutabaza ijuru ngo Imana imanuke kurengera Sodomu n'i Gomora. Hanyuma Loti ngo mu gusenga kwe Imana nta kintu yavuze, nta kimana igeze musubiza, ariko ngo akomeza kwinginga, akomeza gusenga. Muri uko gusenga kwe abona noneho ubwo birarenze, abona noneho byatatse abana b'ingimbi n'abangavu. Bwana bw'imyaka 12, 13 ntabwo bufatiraho. Loti arasenga ababaza umutima we, ng'ijuru riraceceka. Abona ubusambanyi buratatse bufashe noneho abasore n'inkumi babandi mu myaka 23, 25, 30. Basore n'inkumi ngo barasambana, ariko niwumva ubusambanyi wumve ngo ubusambanyi barasambanye ku rwego rukomeye. Loti ahamagara ijuru wapi, ariko umutima we ngo ugahora ubabara, ubabazwa n'ibyo ari kubona biri kubera muri iyo midugudu ibiri, Sodomu n'i Gomora. Ibyo birarenga ngo byataka noneho bubatse ingo. Ubusambanyi bufata abagabo, bufata abagore. Ugasanga umugabo ku munsi ashobora kuryamana n'abagore 5, umugore nawe nuko. Loti akomeza kubabaza umutima, ariko ikibabaje ngo nuko yasengaga ababaje umutima, ariko Imana igatuza ntize gusubiza amasengesho ye. Bene data ndashaka kubereka ikintu cyatumye ngo Imana noneho imanuka, kandi mu kumanuka kwayo ntabwo yamanutse kuko Loti yasenze, ahubwo yamanutse kubera noneho ibyo yiboneye bibaye indengakamere. Icyo nicyo cyonyine cyamumanuye. Uwiteka aza kureba noneho. Bibiliya bigaragaza ko ngo byaje kurenga ibyo by'ubusambanyi bw'abantu baryamana noneho badahuje ibitsina kubera umurengwe, bumva nta kintu kibamari. Bahitamo noneho ko abasore igitsina gabo kiryamana, igitsina gore kikaryamana, kugira ngo bumve ko bageza ku rwego rwo kubabaza umutima w'Imana, kuko umwana Satani we nibyo yashakaga. Urumva? Noneho rero Imana irabangurika tumanuke tujye kureba ko ibyo baharega ari ukuri. Nidusanga ari ukuri turaharimbura. Ese Imana araharimbuye? Reka dusome ubutumwa bwiza ko bwanditswe na Luka igice cya 17 umurongo wa 28-29. Haravuze ngo no mu minsi ya Loti nayo byari bimeze bityo. Bararyaga, baranywaga, baraguraga, barabibaga, barubakaga. Maze umunsi Loti yavuye i Sodomu, umuriro n'amazuku biva mu ijuru biragwa birabarimbura bose. Niko bizamera umunsi umwana w'umuntu azabonekeraho. Nukuvuga ngo iyi midugudu y'i Sodomu n'i Gomora, Imana icyatumye imanuka noneho kwihangana bikayinanira ni ikintu cyitwa homosexuality. Abahuje ibitsina umunsi baryamaga bakaryamana, ibyo byamanuye Imana. Ubutinganyi muri iki gihe cya none ntabwo buri mu midugudu ibiri kuko byabise Sodomu n'i Gomora, ahubwo noneho buri ku rwego rw'isi. Ibihugu hafi ya byose ku isi byamaze kwemeza ubutinganyi, kugeza ubwo za leta zimwe na zimwe zamaze no kubyemeza mu mategeko yazo. Murabizi ko mu Rwanda baherutse kuzamura ibendera ry'ubutinganyi. Abatinganyi mu Rwanda baruzuye, no ku social media baribirirwa biyerekana nta kibazo. Mu muhanda barimo, kuri YouTube baratambuka,
muzabacunge mu Rwanda niho hari mu gutambuka abatinganyi cyane biyerekana, yaba abasore yaba abakobwa baruzuye mu Rwanda. Tureke mu Rwanda, ubutinganyi ku isi yose bwamaze kwemerwa. Umushumba mukuru wa Kiliziya Gatolika Papa Francis yemeje ubutinganyi. Umuyobozi mukuru wa Anglikani ku rwego rw'isi yemeje ubutinganyi. Amadini menshi amaze kubyemera mu bihugu by'Uburayi nka za Norway na za Sweden n'ahandi bino bihugu by'Uburayi. Itegeko hamwe na hamwe ryamaze gusohoka cyane. Ejo nawe mvugana n'umuntu utuye muri Norway, avuga yuko itegeko ryasohotse rivuga yuko amadini yose agomba kwemera gushyingira abaryamanye bahuje ibitsina, kandi ko amadini yose atazabyemera azafungwa agahagarara. Ntabwo rero bashobora kubura kutabyemera. Kubera iki? Kubera ko niho hari imbehe ibagaburira, niho babonera ibiryo, niho babonera icyubahiro, niho babana n'abayobozi ku rwego rwa politiki bakajya kubana nabo bakajya kwinezeza. Ntabwo bashobora guhara amafaranga. Amadini menshi yamaze kubyemera. Muri Norvège batangiye gushyingira. Ndagira ngo muri wese abyumve. Kiliziya Gatolika noneho urumva ko Papa Francis aravuga ati abasenyeri mwese mukwiye kwakira abo bantu bose babatinganyi mu nsengero. Za zindi duhora tubabwira ngo bita insengero, twabigishije ejo bundi urusengero rwarirwo, tubereka insengero 5 zabayeho mu isi. Tubereka ko urwa mbere rwari ihema ry'ibonaniro, urwa kabiri urusengero rwubatswe na Salomo, urwa gatatu urwubatswe na Ezira, urwa kane n'urwubatswe na Herode, urwa gatanu n'urw'Imana yiyubakiye nk'uko urwa mbere yari rwiyubakiye. Imana niyo yatangije ihema ry'ibonaniro, ni nayo kandi uyu munsi isozanyije n'urusengero rwayibamo ari rwo muntu. Kuko twabibonye Pawulo abivuze ngo mbese ni muzi ko mu rusengero rw'Imana kandi ko umwuka w'Imana aba muri mwe. Naratangaye ejo mbonye umuntu yapostinze inzu, iyi ngiyi inzu abantu bajyamo bakajya kuvuga ngo bagiye gusengeramo kandi ahubwo bagiye kwakira imyuka mibi. Arayipostinga kuri satiye, arandika ngo inzu y'Imana yubahwe. Kweri ibyondo, amatafari. Kubera iki rero? Ni ukubera ko systeme politike iza mu birebana na religion aba bagabo bayoboye amadini bazanye mu bayoboke babo, babereka ko iyi nzu y'ibyondo y'amatafari ngari rwo rusengero, kugeza ubwo umuntu afata inzu akayipostinga akandikaho ngo inzu y'Imana yubahwe. Bibiliya igaragaza ko inzu y'Imana ni wowe nanjye, bira ni ibyondo. Iyo rero abantu bamaze kwakira mu mitwe yabo yuko iriya nzu ari rwo rusengero, niyo mpamvu kubabwira ngo nibavemo bahita babona ko ari wowe urimo kujya kurimbuka, kuko bazi ko ari hari Imana iri, bazi ko ariho Imana yabumvira, bazi ko ariho bakirizwa bagakomera, bazi ko ariho byatuma batagwa, kandi niho ubwo bakorera ubupagani bwinshi. Papa rero ati abasenyeri mwese mwakire abatinganyi mu nsengero zanyu. Ndagira ngo rero munkurikire mwumve icyo ngiye kuvuga gikomeye aha ngaha. Mwumvishe ko Papa Francis asabye ko ubutinganyi bugomba kwemerwa, abasenyeri bakakira abantu mu nsengero. Mwumvishe ko umushumba mukuru wa Kiliziya wa Anglikani ku rwego rw'isi yabyemeye. Ubu amasengesho ari kubera i Kigali Sainte Famille yari amasengesho yateguwe na Karidinali Kambanda. Amasengesho ya Kiliziya Gatolika, ariko basaba yuko amadini yose ya Gikristo baza bagasengana nabo, ariko yateguwe n'idini Kiliziya Gatolika yo mu Rwanda. Ubu bari mu masengesho, harimo uyu Karidinali Kambanda n'abantu be bose, abayobozi bose, abasenyeri bose, abapadiri bose n'abayoboki babo bose bari muri ayo masengesho. Harimo umushumba mukuru wa Anglikani mu Rwanda, harimo representant ega Bishop Ezayi wa ADEPR, harimo amakorali menshi yo muri ADEPR, harimo na Jehova Yire yagiye kuririmba. Ubwo mvuzabo, ariko hari n'abandi bayobozi benshi baringo muri ayo masengesho bayandi madini atandukanye.
none bene data, niba Kiliziya Gatolika umuyobozi wayo mukuru asabye neza yuko akerekana ko abantu barwanya itegeko ry'ubutinganyi ariba, akavuga yuko abatinganyi n'abari abana b'Imana kandi bagomba gukora ibyo bashaka, agasaba abasenyeri bose ku rwego rw'isi ko bagomba kwakira abatinganyi mu nsengero, umuyobozi mukuru w'Anglikani ku rwego rw'isi nawe akaba yarabyemeje, ubwo bivuye ngo n'uwo mu Rwanda nawe ntabwo agomba guteshuka ku cyo uwo ku rwego rw'isi yavuze. Ubutinganyi nabo barabwemera. None ngo bahuje amasengesho n'andi matorero ya Gikristo. Mushobora kumbwira amasengesho bari gusenga n'Imana bari gusenga iyo ariyo? Yisomye mu rwandiko Pawulo yandikiye Abaroma igice cya mbere, duhere ku murongo, reka mbere ku murongo wa 18, some nihuta cyane murambabarira kuko nabivuga mbabaye kandi mfite agahinda kenshi, ariko mbwira n'abantu kuba maso. Umujinya w'Imana w'ishurwa uva mu ijuru ubyukirijwe ubugome no gukiranirwa by'abantu byose bashikamiza ukuri gukiranirwa kwabo, kuko bigaragara ko bazi Imana. Imana ikaba ari ubwayo yabayishurirwa ubwenge, kuko ibitaboneka byari byo ubasha bwayo buhoraho n'ubumana bwayo bigaragara neza uhereye ku kuremwa kw'isi, bigaragazwa n'ibyo yaremye kugira ngo batagira icyo kwireguza. Kuko ubwo bamenye Imana batayubahirije nk'Imana habe no kwishima, ahubwo bahinduka bibwira ibitagira umumaro, maze imitima yabo y'ibirimarima icura umwijima. Biyise abanyabwenge bahinduka abapfu, maze ubwiza bw'Imana idapfa babuhindura ibishushanyo by'abantu bapfa, n'iby'ibiguruka n'iby'ibigenza amaguru ane n'iby'ibikururuka. Umva umurongo 24 niwo tugezeho rero uraremereye. Nicyo cyatumye Imana ibareka ngo bakurikize iby'imitima yabo irarikiye, bakore ibiteye isoni, bononana imibiri yabo. Kuko baguranye ukuri kw'Imana gukurikiza ibinyoma, bakaramya ibyaremwe bakabikorera kubirutisha Imana rurema arishima iteka ryose. Amen. Nicyo cyatumye Imana ibarekera kurarikira ibyonona, ndetse bigeze ubwo abagore babo bakoresha imibiri yabo uburyo bunyuranye n'ubwo yaremewe, kandi n'abagabo nuko bareka kugirira abagore iby'imibiri yabo yaremewe, bashyushywa no kurarikirana. Abagabo bagirana n'abandi bagabo ibiteye isoni, bituma mu mibiri yabo bagarurirwa ingaruka mbi ikwiriye kuyoba kwabo. None aba bantu Imana yaretse kabata ikabareka ngo barusheho kwinjira muri ibyo byo kononana imibiri yabo. Abagabo bararikira abandi bagabo, abagore bararikira abandi bagore. Bibiliya tubwiye ngo Imana yo yabonye ko ari byo bakunze irabareka. None abo bantu, iryo dini rya Kiliziya Gatolika, idini rya Anglikani ku rwego rw'isi, bahuye n'andi matorero ya Gikristo ngo bari gusengana amasengesho y'iminsi 3 ngo we kwiriza ubusa. Babandi Imana yaretse bakaba barushijeho kwinjira no kwijandika mu butinganyi. Niba andi madini ya Gikristo yifatanyije nabo ngo barimo barasenga, ndagira ngo mumbwire Imana barimo barasenga iyo ariyo. Mumbabarire mwandike komenti mumbwire Imana basenga iyo ariyo. Kiliziya Gatolika murumva ko Imana iri gusenga nta hantu ihuye n'Imana ya Bibiliya. Tubonye ko Imana yarimbuye Sodoma n'i Gomora ibahoye ikintu cyitwa ubutinganyi. Kiliziya Gatolika irabyemera, Anglikani irabyemera. None ubwo Imana bari basenga ni Imana umuremyi w'ijuru n'isi, kandi ahubwo irwanya ibyo. None se abagiye kwifatanya nabo mu masengesho ubwo bari gusenga ihe Mana? Kiliziya Gatolika bafite ubuyobe bwinshi, harimo no gusenga abapfuye ngo ni abatagatifu. Ibi tuzabigarukaho turi kwerekana ubuyobe burimo ahangaha. Bafite ubuyobe bwo gufata abantu bapfuye bakavuga ngo babohereje muri purigatori. Ngira ngo mwabonye ibyo Papa Francis yakoze kuri uriya nyakubahwa uherutse gupfa nawe Papa. Mwabonye imihango bakoze, imihango ya gipagani, imyotsi, amazi, gusoma umuramba akajya kunuza akajya gusoma ashyizeho umunwa n'ibindi. Wabonaga ni ibintu by'imihango ya gipagani ikorerwa mu bapfumu, ibintu biteye ubwoba, nawe ureba ukumva ubwoba burakwishe. Bo bafite ideology ivuga ngo umuntu wese upfuye apfa kuba hari imirimo yaba yarakoze myiza. Niba hari n'ibi yakoze baramwohereza ahantu abanza ajye muri purigatori ngo y'ibyaha bike, ababazwe gatoya, ababazwe igihe gitoya, hanyuma azakurwe muri purigatori ngo nawe ajye aho abandi bari bagiye bubaha Imana. Ariya mazi batera umurambo n'ibindi byose bakora ngo ni ukumujyana mu biganza by'Imana.
ukumva abantu barasenga, abantu bapfuye barasenga Bikira Mariya. Bibiliya ntivuga Bikira Mariya, nta Bikira Mariya wigeze ubaho mw'isi. Habayeho Mariya, nta Bikira Mariya wabayeho. Bikira bikomoka ku inshinga ivuga ngo umubikira, kandi umubikira tuzi ko ari umuntu w'umukobwa w'isugi utarigeze ashaka umugabo, utarigeze anabyara. Kame murumva niba atashatse umugabo ntiyanabyara. Bafashe Mariya nyina wa Yesu, akaba nyina wa Yosefu, akaba nyina wa Yakobo, akaba nyina wa Yuda n'abandi bashiki babo benshi, bamuhindura umubikira, bagaragaza ko Mariya atigeze ashaka umugabo kandi atigeze abyara. Ariko Bibiliya bigaragaza Mariya umugabo ni Yosefu. Murabizi ukuntu Yosefu ashatse kumubenga, Marika akamusanga akamubwira ngo Yosefu witinya kurongora umugore wawe Mariya, kuko inda twite ari inda y'umwuka. Yusomye mu butumwa bwiza ko bwanditswe na Matayo ibice 13 kuva ku murongo wa 51 kugeza 54, berekana abahungu 4 Mariya yabyaye. Harimo uwitwa Yuda, ari wanditse urwandiko rwa Yuda. Harimo n'uwitwa Yakobo, ari wanditse urwandiko rwa Yakobo, ari nawe wari umushumba w'itorero ry'i Yerusalemu mu gihe cy'intumwa. Ibyo turabizi n'amateka arabigaragaza. Wasoma mu butumwa bwiza ko bwanditswe na Yohana igice cya 7, hagaragaza ko Yesu arafite abandi bavandimwe be. Ariko iri dini nyina w'abamaraya bose ariyo Kiliziya Gatolika igatinyuka igafata Mariya ikamwita ko ari umubikira. Aho niho hakomoka ijambo izina Bikira Mariya. Mariya ntigeze aba umubikira. Mariya yatewe inda n'umwuka kubwo gushaka gukiza abari mu isi. Yesu aravuka, Mariya akomezanya n'umugabo we Yosefu, babyara abana. Mariya rero ntabwo ari umubikira, nta Bikira Mariya wigeze ubaho. Icyakoza Bikira Mariya w'Abakatolike ni cya kigirwamana cyo muri Efeso cyitwaga Arutemi, icy'Abaroma bitaga Diane. Nicyo Abakatolike bafashe bagishyira muri za katedrali zabo, babishyira muri za kiliziya, baravuga ngo ni Bikira Mariya ngateruye Yesu, gakana Yesu. Iriya ni Aruteme y'Abaefeso, ni Semiramisi, ni umugabekazi w'ijuru Yeremiya yahanuye. Noneho wibaze ubu buyobe bw'iri dini bungana burya, ngo bahuye na ADEPR, bahura na Anglikani, bahura n'andi macacizi cyangwa se n'andi madini ya Gikristo, ngo bari mu masengesho y'iminsi 3. Ubwo Gatolika isenga Bikira Mariya kandi ntihigeze abaho. Ni cya kigishushanyo tubabwiye cya kigirwamana cya Ruteme, niwe bacaho bakarimana za ndirimbo ngo turakwambaza Mariya mubyeyi uhorana impuhwe. Murabizi ukuntu Mariya bamufata n'ikindi kintu. Ntabwo bashobora kugera kuri Yesu batanyuze kuri Mariya, ngo Mariya niwe ubageza kuri Yesu. Nanjye ndamwita Mariya, Bikira Mariya, ngo Bikira Mariya niwe ugomba kubageza kuri Yesu. Ariko se ni Bikira Mariya gusa, baca ku batagatifu ba Pawulo, ba Petero, ba Nyereri ngira ngo muramuzi, uyu nguyu wa Tanzania nawe yashyizwe mu batagatifu, n'abandi bose bagiye bapfa ngo bagapfa bafite imirimo myiza. Na Kizito baraje bamushyira mu batagatifu, n'abandi bagore babayeho bose niko bacaho. Bamara guca kuri abo batagatifu bakababwira ngo babasabire, bakajya kuri Bikira Mariya ngo abasabire, bakabona kugera ku mwana Yezu ngo nawe ngo abasabire. Ni ukuvuga ngo rero idini rya Kiliziya Gatolika rifite imana nyinshi risenga, kuko Bibiliya igaragaza ko Yesu niwe byivugiye muri Yohana 14:3, yavuze ngo ni nzira, ukuri n'ubugingo. Uwo kwiyambaza, uwo twambaza kugira ngo tubashe kwemerwa n'Imana ni Yesu wenyine. Iyo rero hagize ikintu kitambika mbere yo kugera kuri Yesu ugaca kuri icyo kintu, ikihindutse imana yawe. Ni ukuvuga ngo imana y'Abakatolike ni abatagatifu, imana y'Abakatolike ni Bikira Mariya, ntabwo ari Yesu. Yesu azari imana ya gatatu, hakurikiyeho n'Imana umuremyi w'ijuru n'isi, ngo ni imana ya 4. None aba bantu bafite imana zingana gutya bari gusengana n'ADEPR ngo bizeye Yesu Kristo akaba ari ubageza ku Mana. Isilamu nayo irimo ica kuri Muhammad, kuko bavuze ko ari impuzamadini, bwa bumwe ngo bw'amatorero n'amadini.
ubwo nabo basilamu barasenga imana yabo baciye kuri Muhammadi akabageza kuri Allah. Allah ngira ngo twamaze kumubona ko Allah nawe ntabwo ari imana umuremyi w'ijuru n'isi, ko twabonye ko ibintu yahaye Muhammadi ni ibintu wumva bihabanye birenze nawe usoma ukumva birimo. Nose niba yarababwiye ko bakwiye gusenga n'amajini meza, ngo nta majini meza n'amajini mabi n'ibindi. ubwo abo nabo bari gusenga bahuye ni ubumwe. Hakaza abangirikani nabo mwumva bemeye ubutinganyi bahuye ngo ni ubumwe. Mu ndemere imana abo bantu bari gusenga uko zingana bahuriya. Ubwo murumva imana bari gusenga izarizo, murumva strategy iri satanike mu madini. Aba bantu bari gusengana ejo baragaruka imbere yanyu, imbere y'abakristo bavuga ati rero turashimira imana ko iduhaye aka kanya, imana yatugiriye neza, ubundi mukomeze. Muzi hari ahantu ibintu bavanayo bene data. Nta dini Yesu yasize mu isi, Yesu yasize itorero rye. Niyo mpamvu twababwiye ko hagiye kuba ikintu cyitwa intambara ku bantu bose bamaze kumenya ukuri. Muri uyu mwaka bagiye gutotezwa kandi hagiye kubaho ubuyobe bwinshi ku buryo abakristo bose bari mu madini bagiye kwihuriza hamwe n'amadini ya gipagani akora ibintu by'imihango y'imyuka mibi. Nta mwuka wera uzongera gukorana n'abantu bari mu madini. Ibi mbabwira ni ukuri. Nimunabona abagaragaza ngo bafite umwuka, ntabwo bazaba ari umwuka wera. Niba ADEPR iri kujya gukorana amasengesho na Kiliziya Gatolika, mwumvisha ishyano yinjije mu isi, bagasengana n'abangirikani, ntihazagira umuntu uzongera kubabeshya ngo ibyo bafite ni umwuka wera. Bene data bajye bavuga ngo ifi yijya kubora ihera ku mutwe. Niba ubuyobozi bwa ADEPR bwonyine bwamaze kugeramo hariya, murumva iki? Umwuka wera azaca he? Mwebwe ngo muri murumva iki? Niba aba ADEPR n'abandi uko byagenze, umwuka wera azaca he? Mu gusoza ndashaka kugira ngo tugaruke ku magambo twababwiye menshi Bibiliya ivuga. Umuhanuzi Yesaya ibice 52 ni message none wongeye gutanga ya nyuma. Ubu none wongeye kubaha message kugira ngo mwirukanke muve muri iyo myumvire n'imyizerere y'amadini mwicaye. Muve mu mwiruke niba mushaka gukiza ubugingo bwanyu. Igitabo cy'umuhanuzi Yesaya ibice 52 umurongo wa 11 mwumva ukuntu havuga. Haravuze ngo nimugende musohokemo, ntimukore ku kintu cyose gihumanye, muve muri Babuloni hagati, yemwe bahetse baheka ibintu by'Uwiteka, murajye mwiyeza. Uyu ni Yesaya ari kuvuga kuri Babuloni, abwira ishyanga rya Isiraheli. Ariko ubuhanuzi bw'aba bahanuzi kuko ari imvugo y'umwuka, ntabwo byarangire kuri bariya. Niko Imana yongeye kugarura Babuloni kuri Yeremiya, yongera kugarura Babuloni kuri Yohana, ari we waheretswe noneho ibyo mu minsi y'imperuka by'igihe turimo. Tujye no kwa Yeremiya twumve nawe ukuntu Imana yamubwiye ngo nabwira abari Babuloni bavemo. Yeremiya igice cya 50 umurongo ndumva ari uwa 8. Yeremiya igice cya 50 umurongo wa 8 haravuze ngo nimuhunge muve muri Babuloni, muve mu gihugu cy'Abakaludaya, mumere nk'amasekurume y'ihene ajya imbere y'imikumbi, kuko ngiye gukoranya amahanga akomeye aturutse mu gihugu cy'ikasikazi, nyateze i Babuloni bahateze urugamba, hazahereko hahindurwe, imyambi yabo izaba imeze nk'iy'intwari y'umukogoto, ntawe uzagaruka ubusa. Iyi ni message ndimo ndabaha. Ibyahishuwe igice cya 18 umurongo wa 4. Ibyahishuwe igice cya 18 umurongo wa 4 haravuze ngo numva irindi jwi rivugira mu ijuru riti, bwoko bwanjye nimuwusohokemo, kugira ngo mwe gufatanya n'ibyaha byawo, mwe guhabwa no ku byago byawo, kuko
ibyaha byawo byarundanyijwe bikagera mu ijuru, kandi Imana yibutse gukiranirwa kwawo. Uyu uvuzwe n'uwuhese. Igice cya 18 kivuga kwirimbuka rya Babuloni. Babuloni ni iki se? Babuloni, ibi tumaze kuvuga kenshi, ni urudubi rw'amadini yose ari hano muri iyi si, kuko amadini yose yifatanyije na politike z'isi, akifatanya n'inyigisho z'imyuka mibi ya kidayimoni. Ibyo byose Imana yabirekabana ni urudubi byahindutse Babuloni, kuko ni ishusho, ni igishushanyo cya Babuloni yo kwa Nebukadinezari mu gihugu cy'Abakaludayi. Kuko Babuloni ya kera yo kwa Nebukadinezari niyo soko y'inyigisho z'ubuyobe, ikaba isoko ya politike mu butegetsi bw'isi yarwanyije iyobokamana ry'Abisiraheli, ikaba isoko yo gukorana n'ibintu by'ubupfumu n'uburaguzi, kuraguza inyenyeri, kuraguza ukwezi n'ibindi. Ibyo rero nibyo Imana yafashe yerekana muri iki gihe ko amadini yose ari ukwiyabona. Noneho Gatolika niyo nyina w'ayo madini. Imyuka bakorana nayo n'ibindi byose babirushye muri ayo madini. Abayobozi b'ayo madini, kuko nabo bazi ko baramutse babivuyemo batakongera kurya, biyemeje gufatana n'ayo madini yamaze kwinjiza Satani muri bo. Akaba ariyo mpamvu tubwira rero abadukurikiye ngo bene data, niba mushaka gukiza ubugingo bwanyu, nimuhunge muve muri Babuloni. Imana yabwiye Abisiraheli kuva muri Babuloni. Yesaya yarabihanuye, Yeremiya yarabihanura, Yohana weretswe iby'imisi y'imperuka n'urudubi rw'aya madini n'ubuyobe, inyigisho zipfuye Bibiliya igereranya ngo ni inzoka n'ibizira byose. Mu gice cya 17 cy'ibyahishwe ibwiye intama zumva, nubwo zagiye gukirizwamo ariko zifite inyota y'ubugingo, zikaba ntacyo ziri gukuramo. Imana iravuze, nimuhunge muve muri Babuloni, mwe gufatanya n'ibyaha byaho, mudahabwa ku bihano byaho. Musohoke muvemo, mubanze mubyakire mu mitima, musohoke muhunge, kuko ibi byo kwishyira hamwe by'ubumwe bw'amadini niko kurimbuka kw'abayarimo. Imana ibaha umugisha cyane. Turaza gushyira aka video gatoya murebe, ariko turabasaba kugira ngo mwitegure ko tugiye kwinjira mu masengesho y'iminsi 40, kuko uyu mwaka urakaze, ariko Imana igiye guhagurutsa abakozi bagiye kuvuga, bagiye guhamya Yesu, bagiye kumuhamya, nubwo byaba bikomeye ko bazamuhamya. Reka dusenge, bwari ubutumwa twashaka kubagezaho. Nimuhunge, turashaka kwishyira hamwe n'abantu bari hirya no hino ku isi bamaze kumenya ukuri, bakabona ikibazo cy'amadini. Noneho twebwe dushaka uburyo dukora umurimo, kandi Imana izadushyikira mu izina rya Yesu. Mana, turagushimiye kuko uvuganye natwe akanya. Turi kubona ko ibihe tugezemo ni ibihe bikomeye, ni ibihe bigoye, ni ibihe abantu benshi bicaye hejuru y'urupfu, bicaye hejuru yo kurimbuka, bazi ngo barajya mu ijuru. Amadini yose yamaze kwibumbira hamwe, inyigisho z'ubuyobe zuzuye, abantu bari kugotomera imyanda bazi ngo baragotomera ukuri. Turasenze kugira ngo kangura umuntu wese wumvisha ubu butumwa, umuhe kuba maso no gusobanukirwa icyo Imana ivuze. Mana, natwe kandi tugire neza, tubyamaje twizeye mu izina rya Yesu, amen. Imana iguhe umugisha, ukomeze kubana natwe kigali n'akagaruka. Shalom shalom. Azatujyana muri amazu meza yaduteguye, nitugerayo tuzahora tuririza, tuzaba kumwe na Eliya, tuzaba kumwe na Abrahamu, tuzahora